Burya urukundo rutaha mu bantu, urukundo ntirutahamwa abantu, kandi umutima ni we muntu. Rukundo, urwacu rwambereye inkovu z'ibihe, genda rukundo karahanyuze. Rukundo rukumbi rwanjye, rukumbi rukundo nigeze nkubwira ko ntigeze mbona urukundo runyuze rusumba urwawe nuzuye. Humura shenge ndakwibutse, ariko ntibinteye kwicuza, ahubwo binteye kwibaza niba nawe ukinyibuka. Gusa ngenda kwibuka byose rwose mu rwibutso, ari indoro ari n'imvugo, ari imvo ndetse n'imvano, ari ubupfura wanganaga, igenda rukundo karahanyuze. Nyir'urukundo rudakama, nyir'ubuzima butazima, bwiza bw'imbere n'inyuma, maze nkatura mu ishema, mu mutima nkema iyo watetaga unsanga, nanjye ngasindagira nkusanga, nkagushima ubuhanga, nkagushima uburanga, nkagutaka rirenga bukarinda butana, nkagutura udutoma tw'amoko yose, indirimbo imivugo ibisingizo n'ibisigo, byose bikangana isanzu. Nabyibuka amasonza agatemba, imbamutima zikanamba, nibutse urukundo rwansize, umwe amatage yanyaze, ntigenda rukundo karahanyuze. Ndakunze kandi ndakumbuye, nkumbuye umwiza byuzuye, nyir'urukundo rwuzuye, nyir'ubutunzi bwatuye, nakunze kera neruye, ngakunda mbera umwezi, ngakunda ndinda ubushenzi, ngakunda mbera umukunzi kandi andinda ubuhanzi, ambera imanzi mubera ingenzi, ambera inzinzi mubera umurenzi, bitise kabiri none biranze, ntigenda rukundo karahanyuze. Mukarukundo rudakeba, nyir'urusango rudasoba, nyir'amahirwe atajya aheba, rukundo rwiza rutaraba ku macumu y'uruzuba, nyir'ubugingo namanye mu misango dutaramye, abaduhinda babigamye, abadukunda babihamya ko myasiro mwanje mwikome. Ndibuka umunsi unyuzura ubwo nakuroraga nkibura, nkasukuma kukuvugisha amasoni akanga kampugenza, umutima utangira kuvumera kugukunda biwuvugisha. Mvuze ubuduha bw'ubudatuza ngo ukunde unyumve mudaheza, maze niharire ururimbo nirebera ikibasumba. Imbonera y'imparamba ukwiye impiza zo mu ishyamba, kizwi na bose nk'umuravumba, ukwiye kwiharira imifumbo ngombwa ukwiye ikamba. Nti menyo yera nk'urubura, amatama atemba itota, amata atemba ku matama, ubuto butemba ku mutima, ubutoni bukwiye guhama. Nti shema shenge shasheri mushirashozi, shinga ushusho ntishisha, shumbusho y'umugisha, shengero y'inyamibwa, ni impamo nkanjemo ibyishimo. Aho kunkunda urampugenza, gutobora ijambo biragutonda, ngaguhatira gutera intambwe ngaheba hehe no gutwenga. Haciye iminsi nkanagutenga, unkunda wese uranyitura, nkukunda wese ndakwihunda, nyange yuzuye ubunyarwanda, nyenyeri imurikira rubanda, nyumba itazira kwanda. Iminsi iba myinshi iyindi irataha, amatage ndayaza akunda, aho nganje arakunda aragwira, duteza ubuganda nteza akaranda, kene butindi mbura uko nsheje ngo nsure iyo nyange. Burya koko nta rurabo rutoha ruteha ubundi, nabyumvanye abandi sinabyitaho, kandi none gashema ndasheshe. Sinzigera nibagirwa wa munsi w'amakuba, nabonye isoko y'amarira, intimba yuzuye umutima, ikiniga cyuzuye umuhogo, amarira yuzuye mu ruhanga, indirimbo zuzuye amaganya, nibaza ubutaziganya ubwo impamvu uhisemo kunsiga kandi nari nkigukeneye. Ntararira gukampoza, nahogora ukampumuriza, nababara ukandamira, nakatsamura turakire, nasitara ati mpore. Mbabazi z'akajeje ry'urujijabiro, jabo mu ijambo joro ry'umunezero, cyizere cy'ubuzima, gusa byose njya mbyibuka, ntigenda rukundo karahanyuze. Burya urukundo rutaha mu bantu, urukundo ntirutahamwa abantu, kandi umutima ni we muntu. Nagwije kubyumva ntawe umpase, ndetse n'iyi ntero y'iyimvaho y'urukundo ruzira iyabo, nzabiyaga bishyire kera, nsiga nsigura urwo nagukunze. Wa munsi w'amakuba ntabanje inzozi z'urudaca, ncigatiye icyungo cy'amarira, ncanye icyeso cy'amaganya, ncanye imfumba y'umuravumba. Ukomeza unsonga ku gasusuruko, ineza insangishije umusuhuko, inabi insunutse umuramuko, ineza inenga inangiye kunomba, injomba ijambiye ku njomba. Ku kagoroba ubwo urantera, yewe ntiwatuza urerura, ati kanigi kanjye kandazwe, gatako gasaro kanjye kansabye, gatako kanjye ko mu buto, gacuti kanjye ko mu busaza, nkiriya nkuye mu runkano, unkunda wemye urudatebera, nkukunda nemye ndakwitura, ngabira byose by'agaciro. Umutima wawe urawuntura, ubuzima bwawe urabundaga, nkwemerera urukundo ruyanga, rumwe ruyanga nkwemera urukundo ruyanga, rumwe ruyanga ruzira iyanga, rumwe ruhanga rwuje icyanga, rumwe ruyaga rutayagara. Shenge mwiza, mutima uteye uko yateguye, rukundo rwemye rwabuze, nimitse nemye mu mutima, mbabarira unyumve bwa rimwe. Burya gushaka ntibyoroshye, ntibigombera urukundo gusa, burya bisaba no kwiyemeza, ushishoza ushinyiriza, ugira kandi ibyo wigomwa. Umushakamba we yarabisize ati: "Nujya gushaka uzashaka uwo ashaka agufashe gushaka uwo ushaka, ko gushaka si ugushinyika. Naragushatse biba inkiro, nawe warankunze biba impamo, umpera akara ko mu mara. Humura rero singusezera, mfashe icyemezo cy'abagabo cyo guhitamo umbera umugabo ubasha kuzuza inshingano. Dore uracyari umucuko, ntiwari wacika n'umukunga. Humura si ukuguhunga cyangwa wenda kuguhenda. Humura nawe mu gihe cyawe uzabona ugukunda cyane kurusha cyane uko nagukunze. Nanjye ndeka mu gihe cyanjye mpitemo unyuzuye umutima, bityo nirinde kuzicuza." Akitsa cyo ndashoberwa umuruho nta muntoro, inabi nta ku mutima, numva ntaye ibyicaro, mbura uko ngenza ndubama. Hashize akanya ndagarama, mu kandi kanya ndasutama, mbura amahwemo ndegama, iby'urukundo binsoba. Gutora agatotsi mbiheba ubwo, ay'urukundo arisuka, nkumva wenda nataka, natamira bikagaruka, imisonga ikanga ikiruka, ntangira rwose kunanuka. Burya urukundo ntibakabeshye, nasanze nta muhanga warwo, genda rukundo karahanyuze. Burya urukundo ntirugurwa kandi ntirugomberwa, utariko iyo rukugize gito mu gutoranya uwo mubana wazambarira nyuma. Njye mbona ari igicaniro kidacuba, urwo rugera kwe kwicarira, agasiba kenshi yiyanyegeza, yewe agashaka n'abamufasha, agafata icyemezo gishingiwe hatatazashima bya gishenzi, akazishuka yarasheje. Uzagira urugo rwiza, uzabyareho ngo nakobwa, usabe inka n'amatungo, usabe ibintu n'abantu, maze byose bikwizihire. Kandi icyomoro cy'umutima, humura ndimo komoka ibisare by'urusarika wansigiye. Nahuye na cyatwa cyomoro, cyubahiro kizira icyasha cyangwa kizira icyena, cyera cyuje icyiza, cyeza cyuje ubwungo, cyiza kizira icyaha, cyungura ingoma n'iyayo, cyizere cy'ahazaza, cyuzuzo cy'uburanga, ruhanga ruharazihanira, ihahiro ry'ubuhanga, muringa ungana guhangwa, buhanga bungana ibanga. Inama wampaye ndazumva, ko nijya gushaka uwo nshaka nzashima uwo nashimangira, umwe naratira abo tubana urungano n'ababyeyi, nta mbereka mimishe mu nda, nayo yarankunze nta ndugunda, ntamukunda ntawe umuhinda. Muri urwo rugendo ruzira intango, muri iryo hundo rizira impundo, muri iyo nyanja itagira inkombe, ibigushobeye ibishinge rubasha, ubasha kugira ibitagirika, kubashisha gushobora ibidashoboka, agushobore gushungura ushisho rutora ikizima muri iyi nshoza y'ubuzima. Imbuto itarumba wabibye y'urukundo ruboneye, nzayisigira abakuru, nyisigurira abuzukuru b'umurage w'ubuvivu, ubuvivure buyivome, bavure ubugwari, batera ubugwari ubutwari, usibye bo na rubanda bayivuga ubudasiba. Rukundo rwanjye, rukundo urwacu rwambereye inkovu z'ibihe, genda rukundo karahanyuze.